kibazo, ngenda nazizi nazo, nta kibazo. Nta kibazo, ndazizi kabisa. Sawa. Ndebera ngira ngo kuko ndebera ni ukuri kw'Imana, ubu zije gusambana. Puh! Uburaya bwanyu ndaburambiwe. Ebana umurashi, ko mbona uri kuvuza induru, byagenze gute ba? Ewana, ibintu birakomeye. Reka reka. Ni ukuri pe. Sha noneho ariko se man, ko mbona none uri kuburukara cyane muri iyi minsi? Usanze nawe ndi kurwana na zino nkoko. Serious? Ako se man, ko sanze wiyamira, byari bigenze gute man? Oya mwana, uzajya urekana n'ibyino, inkoko zifate zisambanire mu maso mwana. Zari ziri gusambana? Ziri gusambana mwana, zikanagira isoni zinagire zikaza hano ah. Zizabura gusambana gute nimba ubushyuhe bwaravuye muri shebuja bukazijyamo, ugira ngo hari ikindi? Ubundi zigomba Ziza kundukira hano mwana. Ntabwo Aha ni iwanjye, ntabwo zo kundukira iwanjye. nje kugutuka njyewe. Kuba mvuze ko inkoko ziri gusambana ni iwanjye mbivuze, ntabwo zigomba kunsambanira mu maso. Zifite ubushyuhe, niko nari mvuze. Ubushyuhe? Zifite ubushyuhe. Man, na n'ubu ntabwo urabona akazi man. Wabyihorera wa munyarwanda. N'imyaka umaze. Urabivuga, urabizi ko i Nyamirambo na Nyabugogo aribo babizi, nta kazi ndabona kabisa. Ako man, ndibutse. Ndibutse. Boss yambwiye ko ashaka umukozi. Serious man? Njyewe akazi kose nagakora, ako ariko kose njye nagakora man. Man, wewe wagakora n'ukuntu nkuzi mwana. Reka. Ni ukuri wagakora. Nagakora. Karoroshye, karoroshye. Umva, reka nzakubwire, kari akazi utagakoze nta n'akandi wakora, wagakora mwana. Nagakora. Ngaragara nk'umuntu wagakora? Man, taille yawe yabikora, wabikora neza. Urabona nabikora, nabikora. Ikibazo ni kimwe, bisaba umuntu uzi indimi gusa. Gusa man, ariko nta n'ikibazo, ngenda nazizi nazo, nta kibazo. Nta kibazo, ndazizi kabisa. Sawa. Ndabizi. Urabizi neza? Ndabizi we, unyizera se? Okay, reka nkwizere, reka nkwizere. Ejo mu gitondo njye nahita nanaza. Fo sawa sawa. Akazi ndakabonye. Mwiriwe neza. Hari umuniga wanjye twiganye wari wandangiye ko hano mufite utuzi twinshi, nari nje ngo mumpe kamwe. Akazi ni boss ugatanga kandi ntawe uhari. Aho hari? Waba wicaye ukamutegereza. Murakoze, nta kibazo. Ishyirahamwe kinini ari kugira ryerekana ko ari inzira nyabagendwa. Good morning. Ikinyamurenge, Ikirundi n'Ikinyarwanda, umuceri n'ibishyimbo ndetse n'amafi yokeje. Niko sha, ibyo ni ibiki uvuga? Ntabwo ariko mwari mumbwese, boss. Reka genda. Ubundi se wazindukiye hano gushaka iki? Rwose nari naje kubasaba akazi ahangaha. Nari naje kubasaba akazi. Waje gushaka akazi wowe? Ni njye mukozi bari bababwiye. Ariko se sha, ko mbona uri nk'ubiswi? Bakubwiye ko abantu bose birirwa baza gushakira akazi ahangaha? Ko se boss ngaragara nk'inkubiswi? Ko se boss urabona ko nuko nyanduriza igikapu? Ariko kado, ubwo se ari icyo gikapu n'iyi nkweto ni iki gifite agaciro? Bose nari nibeshye kabisa. Iki ngiki niyo cyashaka cyakandura, nta kibazo kabisa. Nta kibazo. Inkweto yawe irarenze, iyi ngiyi ndayizi. Iyi ngiyi yatumiwe mu Bushinwa neza, ndayizi. Gabanya amagambo, uzumbwira ikibazo cyawe. Murakoze cyane, boss. Harya sha, ngo bimeze gute? Boss, nari nje gusaba akazi. Wari uje gusaba akazi wowe? Nari nje gusaba akazi kabisa. Niko se sha, akazi washobora ahangaha ni akahe kazi? Njyewe akazi kose ndagakora, nta kibazo, ariko ak'ingenzi ni ka kandi kansaba indimi. Bakubwiye ibyo dukora ahangaha? Babimbwiye cyane kabisa. Muri iyi resitora yanjye nakira Abashinwa, nakira Abanyamerika bavuga Icyongereza n'Igifaransa, nakira Abanyefilipine bavuga Ikinyafilipine ndetse n'Ikinyakoreya. Umva sha, nkubwize ukuri, ube waje ahangaha wiyizeye. Wigira ikibazo Nkeneye kabisa. umukozi, ariko sinkeneye ba bandi bagenda bazerera hariya. Nkeneye umuntu uvuga indimi neza kandi akazivuga. Wigira ikibazo, kuko njye naje ahangaha akazi nari ngakeneye cyane, nari ngakeneye. Naje byo gusaba akazi n'ikimenyimenyi, naje nitwaje n'impamyabushobozi igaragaza ko nize indimi. Uravugisha ukuri? Ni ukuri. Ufite ibyerekana ko uzi indimi? Ndabifite cyane rwose. Ahangaha iyi bag yuzuye ibyangombwa. Ni ukuzandika, ni ukuzumva, ni ukuzivuga? Byose, nta kibazo, byose ndabyikora. Umva sha, wiyemeze ko utaje kunkinisha ahangaha. Ntabwo nabikora. Uraho Rwose. nyereka icyerekana ko uzi Icyongereza. Icyongereza? Gira vuba. Harya ubu ndamenya ari ikihe wasabye ra? Bose, harya musabye igitabo kimeze ute? Gira vuba, nyereka. Si umbwiye ko wazanye ibyangombwa? Nyereka icyerekana ko uzi kuvuga neza Icyongereza. Bose, ntabwo ari igitabo mumbwiye, ariko icyangombwa nacyo ndagifite aho ngaho. Ariko sha, ujya urwara mu mutwe? Handitse gute se, bose? Uretse n'indimi se, ahubwo ubwo warize, uzi gusoma? Bose, no se? Uzahanditse Icyongereza? Bose, no se ko atari Icyongereza, bose? Uba gira vuba ukora ibyo nkubwiye, mwana. Harya bose, usabye igitabo bwoko ki? Nakubwiye ngo nyereka ikintu cyerekana ko uzi kuvuga Icyongereza. Akazi kanjye ntabwo ari ukupfa gushyiramo umuntu ubonetse wese. Njye naje aha ngaha mbyiteguye, nta kibazo, ndagifite aho ngaha, nta kibazo, wigira Oya, gira ikibazo. vuba, gira vuba ubinyereke. Reka nze nkikwereke kabisa. Rega mba mfite byinshi, niyo mpamvu uri kubona buriya ntese nkibona. Mfite byinshi cyane aha ngaha. Harya buriya ni iki yantumyera? Gusa turi ngiki noneho ndakizanye kabisa. Umva rero nkubwire sha, ntube waje kunkinisha aha ngaha. Ntabwo nabikora, bose. Sibyo, ndagira ngo nkubwize ukuri, aha si ho bakeneye. Ufite ikibazo mu mutwe, byakugendekeye bite? None se? Umuntu Bose, wakurangiye kuza iwanjye ninde? Ni njyewe. Ndagusaba igitabo cy'Icyongereza, ukanyereka icyanditseho Igifaransa. Bose hano Uretse n'indimi, ubwo uzi gusoma? Ndabyibutse kabisa, ariko reka nze ngerageze nongere nkizane cyiza noneho kirenzeho. Ariko se ubundi boss, waje ukamfasha, boss, tukakireba? Boss, waje ukamfasha? Ntabwo ndi guhita nkibona ko ibitabo ari byinshi. Boss, ngwino umfashe. Boss, dore ngiki. Umva sha, biragaragara ko waje kunkinisha, ariko wowe menya utanze. Sinzi n'uwakurangiye kuza gushakira akazi ahangaha. Ndi kubona uri buze gukurwa ahangaha Boss, cyangwa ni n'amabawuzi. iki, boss? Ureke gukina nanjye, kanze nkwereke. Boss, ntabwo gishobora kuba ari iki? Oya, ntabwo waza kuntesha umwanya ahangaha. Bafite ibindi byinshi byo gukora. Ubu sizi si raporo nagakwiye kwandika nkazitanga? Nibyo, boss. Gira vuba unyereke ikintu cyerekana ko uzi kuvuga neza Icyongereza. Ariko uzi ikintu, ikindi kintu nari ndi kubyibagirwa, nibutse ahantu nagashyize tu. Noneho ndamenya boss icyo ashaka ari ikihera. Boss, noneho ndakibonye kabisa, ndamenya ari ikihera. Noneho ndakibonye boss, dore ngiki. Umva rero nkubwire sha, sibyo? Niba waje kunkinisha ahangaha ntago nabikora, uraza kuvanwa ahangaha n'amabounce. Oh shit! Oh shit! Ndiko bouncer. Oh no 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 no.